CJ Entertainment. Abona babateguriye neza cyane filime mugiye kurura ariko bafatanije nande nije wa mbere. Ibi byose niyongera ko je cyonzi murangura namagamba. Amashusho samashusho biki. Yanga atari mugira ngo wanaseka. Bastard. Icyamamare umugabo Yanga mwamenye mu gasobanuye muri benshi icyanga mu gusobanura filime uyu munsi tariki 17 z'ukwa 8 nawe yitabye Imana inyuma y'urupfu rwari rwabanje mbere ye rwa Bravan. Umusi Thomas iwamenyekanye nka Yanga mu gusobanura filime yitabye Imana azize uburwayi yaramaranye iminsi yaguye mu gihugu cy'Afrika y'Epfo aho yaramaze iminsi arwari. Murumuna we Junior na usanzwe gusobanura filime mu butumwa yavuze aho yaganiraga n'igitangazamakuru gihe yakibwiye ko mukuru we Yanga yapfuye saa 5 n'igice aho yaguye muri Afrika y'Epfo aho yaramaze iminsi arwari. Yanga yaragiye muri Afrika y'Epfo muri mato y'umwaka icyo gihe yarajyanye abana be kugira ngo basure umubyeyi wabo cyane kari hakorera. Agezeyo yaje gufatwa n'uburwayi araremba bikomeye biza kurangira yitabye Imana kuri uyu munsi mu gitondo cyo ku gatatu utariki 17 kanama 2022. Yanga yatangiye gusobanura filime afite imyaka 17 ubwo yigaga mu mashuri yisumbuye. Mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru gihe yavuze ko byaturutse ku mateka ye kuko akiri umwana aho babaga muri Uganda bari baturanye n'abakoraga uyu mwuga uwo gusobanura ariko mu rurimi rw'ikigande. Gusobanura byamuhaye amafaranga menshi ndetse bituma amenyekana kugeza ubwo muri 2012 na 2013 yaje kubihagarika kuko yabonaga isoko rya filime zisobanuye iritangiye kugenda nabi. Muri 2018 Yanga yaje kugira uburwayi bukomeye arwara ikibyimba ku gifu cyaje no kumutera kanseri. Ubwo yari kwa muganga yaje kumenya kuretse kuba arwaye ikibyimba ku gifu hari haramaze no kwinjiramo kanseri. Akimara kumenya ko arwaye gutyo yarihebye bikomeye atangira gushaka abakozi b'Imana n'abandi ngo batangire bamukorera amasengesho akomeye. Nyuma y'igihe arwaye iyo kanseri yaje kuyikira nta muntu umubazi ahita akomereza urugendo rwe rwo gushima Imana atangira gukora inivugabutumwa. Ikuva muri 2019 Yanga avuga ko yatangiye gukorera Uwiteka n'umutima we wose. Ibi byatumye abona n'itandukaniro rinini hagati y'ubuzima yari amazemo igihe nubwo yaratangiye. Uyu mugabo ni wamenyekanishije amagambo akoreshwa n'ubo arimo nka type iryakoreshwaga hanini nk'umukinnyi w'imena wa filime. Muri filime ze kandi yakundaga kuvugamo ahantu hitwa kwa Myasiro aho ni muri restaurant agakunda kuvuga imikasiro byasobanuraga ibibazo umucango tekiniki zo kurwana zihambaye nandi. Yazitangiraga avuga ati ikaratangiye kandi kanakomeza aho yashakaga kubwira abantu ngo babe maso ibakurikire filime bitonze. Umusini ni ijambo nanone yakundaga gukoresha ryanakomeje igukoreshwa mu gihugu ryavugaga igiceri cya Senkani hamwe n'andi mazina atandukanye. Mu yandi magambo yakundaga gukoresha avuga buri wese akahita yibuka Yanga ni nka kiradiha nyakariro umucango akabuno ku ntebe amaso kurekara izina Boles ashaka kuvuga Knowless Njopoli ashaka kuvuga Jay Polly na yandi menta tabari. Uyu mugabo yari yarashinze kompanyi yitwa The One Films Production ku buryo filime yose yasohokaga yasobanuwe nawe ibyavugagwa ko ariyo muri The One. Uyu mugabo kandi reka nkwibutse ko filime ya mbere yaba iy'ubu cyangwa iya kera iri kurebwa cyane kuri YouTube isobanuye ni uyu mugabo Nkusi Thomas. Nije wa mbere ibi byose niyongera ko je cyonzi murangura namagamba. Amashusho samashusho biki. Yanga atari mugira ngo wanaseka. Bastard. Yanga yavuze ko yanagize igihe akajya gusengera hazwi nka Kanyarira ahahurira n'abantu benshi batungurwa no kuhamubona gusa ngo yari afite inyota yo gushaka Imana nubwo yananyuzagamo agasubira kwinywera inzoga ze zari zaramubaze. Yanga yavuze ko ubwo buzima bwo kunywa inzoga nyinshi no gutwara imodoka rimwe na rimwe yasinze ariko ntakora impanuka yabubayemo kugera muri 2019
18 ubwo yarwaraga uburwayi bwo mu nda bwamuzengereje cyane ubwo yari arimo kubaka inzu imwe mu nzu yari afite mu Rwanda. Yanga yavuze ko ubu burwayi bwamufataga akumva arimo gushya cyane mu nda, gusa ngo yaje kujya mu bitaro bimwe ibamuha ibinini yanywaga hagatuza ariko yakongera kunywa inzoga agashya cyane mu nda. Mu ntangiriro ya 2019 nibwo Yanga yagiye kwa muganga bamupimye basanga amaraso ari kumushiramo mu mubiri we, ndetse ngo yaranasigaranye make cyane ku buryo muganga wamupimye yagize ubwoba iko yari gutwara imodoka yagera ku muhanda akagagara bikaba byamuviramo gukora impanuka gapfa. Yagize ati muri mata 2019 noneho byari byarafashe indi ntera, numva noneho nsa n'ufite ikibuye mu gatuza njye kwa muganga kuri Legacy kuri tariki ya 15. Umuganga mbwira ko mfite amaraso make cyane, arambwira ngo njye Faisari banyongerera amaraso. Ngiye Faisari banyongerera amaraso ariko barambwira ngo bagomba kumpima bakamenya igituma amaraso yanjye aba make. Yanga yavuze ko afite amaraso ya amayinazi afite bake mu Rwanda, nuko bikaba ibibazo bikomeye, gusa ngo yaje kwitabaza Dr. Muyumbo Thomas uzwi ku izina rya Tom Close wamufashije, gusa ngo yahise afata umwanzuro wo kujya kwivuriza muri Afrika y'Epfo aho umugore wakora. Nyuma yaho muganga mupimye yashyira icyuma gipima mu nda kikanga gutambuka mu nda, nuko bamenya ko afite ikibyimba kinini ndetse ngo kiva amaraso menshi. Yanga yavuze ko bamubwiye ko icyo kibyimba gishobora kuba kirimo kanseri ndetse kitari kubagwa kuko yari guhita ifata umubiri wose. Ageze muri Afrika y'Epfo bamuhaye imiti ya chemotherapy ihabwa abarwayi ba kanseri, aho yagombaga gufata gatatu nuko bakabona kumubaga. Ngo gusa nyuma y'iyo miti yatangiye kuremba kubera ingaruka z'iyi miti, cyane ko bamubwiraga ko agomba kubagwa ibakamukuramo igifu. Yanga ngo yabwiwe ko kubagwa kwe kurokora abantu bake, nuko atangira kwiyumvamo ko ashobora gupfa, atangira gushaka abantu benshi ngo bamusengere. Ashaka kujya muri Nigeria kureba umuhanuzi ukomeye muri Nigeria witwa TB Joshua, ariko ngo umuvandimwe we Bugingo Boni uzwi ku izina rya Junior na usobanura filime amusaba ko banyura ku wundi witwa Emmanuel Makandiwa uwo muri Zimbabwe. Yanga yavuze ko yahise mo kuza mu Rwanda ikuhashakira visa imugeza muri Nigeria kugira ngo ahure na TB Joshua, ariko Imana yahise itangira kumubonekera. Yagize ati ikwa kundi nandikaga nsaba gahunda ntibansubize, ijoro rimwe nari ndyamye mbona TB Joshua araje arambwira ngo reka nkusengere. Asa nkumfashe mu nda ntangira kwizunguza ariko arambwira ngo mbere yuko nkomeza kugusengera banzure bibiri iwanyu. Mpindukiye nabonye ibintu bidasanzwe ariko ntari buvugire kuri kamera. Umunsi ukurikiyeho TB Joshua yazanye n'umugabo najyaga mbona kuri YouTube, pastor w'Umugande Robert Kayanja aba ariwe ushaka kunsengera. Ndabyanga mvuga ko nshaka TB Joshua, bahise babura bose. Yanga yavuze ko yarose inzozi nyinshi zajemo pastor Robert Kayanja wo muri Uganda, niko guhamagara umugabo witwa Kadugara bakoranaga yakundaga no kuvuga muri filime wakiriye agakiza kababa muri Uganda, kuri ubu ngamufashe guhura n'uyu mupasteri. Yanga ngo yaje kujyayo ariko ntibabonana neza ngo amusengere byihariye ndetse anamubwire neza inzozi yarose kuko abafite abantu benshi. Yanga yavuze ko icyo pasteri Kayanja yakoze ari ukumukora mu gituza ati genda urakize. Nkusi Thomas cyangwa Yanga yavuze ko yasubiye muri Afrika y'Epfo agiye kwisuzumisha no gufata chemotherapy ya gatatu yamuteguriraga kubagwa ngo akurwemo igifu. Yanga yavuze ko ukugerayo yabwiye undi muganga kuko ngo atashakaga ko uwa mbere yongera kumuvura, niko kumubwira ko atagomba kubagwa kandi nta chemotherapy yongera gufata. Uyu muganga ngo yamubwiye ko uwo mwanzuro yafashe atari mwiza ndetse ko icyo yamwizezaga ari uko azapfa vuba.
Yanga yakomeje avuga ko abaganga bamufashe ibipimo nuko basanga kanseri ye yarakize, ndetse ngo uwo muganga biramutangaza yanga kubyemera niko guha raporo undi wari waramuvuye bwa mbere na warumirwa. Yanga yavuze ko ibyo byabaye hagati y'ukwezi kwa karindwi n'ukwa munani umwaka ushize, ndetse ngo aba baganga bamubwiye ko iyo kanseri yakize ahubwo arwaye igifu gusa. Yanga kuri ubu utuye mu karere ka Bugesera yavuze ko nyuma y'ibyo byose byamubayeho yafashe umwanzuro w'uko atazigera na rimwe atenguye Imana yamukijije, ndetse yibutsa abantu bose ku